Abana, dusome igitabo. Bizadufasha mu buzima. Mumpe urubuga nsome. Abana, ndabasuhuje cyane. Mbahaye ikaze muri uyu mwanya ungana n'iminota 15 ababyeyi babaha ngo musome ibitabo buri munsi. Mubashimire cyane. Gusoma ibitabo nibura iminota 15 kandi buri munsi ni byiza. Bituma mumenya gusoma neza kandi vuba. Bityo bikazaborohera kwiga n'andi masomo. Uyu munsi rero agatabo tugiye gusomera hamwe ni agatabo kari mu cyiciro cya kane. Kagenewe gusomwa n'abana bimenyereza gusoma, biga mu cyiciro cya mbere cy'amashuri abanza. Kitwa Havumbutse Amashyuza. Aka gatabo karimo inkuru imwe mu nkuru yahize izindi mu marushanwa Yandika Rwanda ya 2019. Iyi nkuru yanditswe na Ineza Consolatrice. Yanditse iyi nkuru afite imyaka 13, yiga mu mwaka wa kabiri w'amashuri yisumbuye. Nzajya nsoma ningera hagati mbabaze ibibazo. Numve ko ibyo turimo gusoma urimo kubisobanukirwa neza. Kandi nindangiza gusoma, muramfasha dusomere hamwe. Ndagushimiye cyane ko ugiye gutega amatwi nkagusomera. Nkakubaza ibibazo ukansubiza. Kandi twarangiza tukongera tugasomera hamwe mu ijwi riranguruye. Ngaho reka dutangire. Utege amatwi, sibyo? Kera habayeho umukobwa witwaga Umumararungu. Agatura ku musozi wa Bugonyori. Uwo mukobwa yagiraga isuku cyane ndetse n'iwabo hagahora hateguye. Mu gace yari atuyemo abantu benshi baramukundaga cyane. Yakundaga gusabana kandi agafasha abakecuru n'abasaza batishoboye. Mbese nk'uko izina rye ribivuga, yari umumararungu koko. Mu buzima bwe ntiyajyaga yoga amazi akonje. Yogaga ashyushye gusa. Umunsi umwe abyuka yitegura kujyana n'abandi bakobwa mu rubohero. Ngaho subiza. Umumararungu yakundaga iki? Twasomye ngo yakundaga gusabana kandi agafasha abakecuru n'abasaza batishoboye. Noneho dukomeze dusome. Umumararungu aterura amazi ashyushye, yerekeza aho yakundaga kogera. Mu gihe yagendaga, aranyerera amazi arameneka yinjira mu butaka ayareba. Nuko arababara cyane, aricara, yitangira itama. Yibaza ibimubayeho biramuyobera. Ntiyumvaga ukuntu amazi adasandaye ahubwo agahita acengera yose mu butaka. Umumararungu atangira kuririmba ati: Butaka butaka kuki unywereye amazi? Umumararungu amaze kuvuga atyo, hahandi amazi yacengeye hatangira kwika. Noneho reka nkubaze. Ni iki cyababaje umumararungu cyane? Twasomye ngo ntiyumvaga ukuntu amazi adasandaye ahubwo agahita acengera yose mu butaka. Noneho dukomeze dusome. Arongera ati: Butaka butaka kuki unywereye amazi? Hahandi amazi yacengeye harongera hararigita. Umumararungu avuza induru. Umusaza wihitiraga yumva induru idasanzwe ajya kureba ibibaye. Ageze aho umumararungu ari, asanga atitira kubera ubwoba. Umusaza amubaza ikibaye. Umumararungu ananirwa kuvuga, ahubwo amwereka aho ubutaka bwarigise. Umusaza yitegereza aho hantu, abona nta kintu gihari. Nuko araseka cyane. Nanone reka nkubaze. Ni iki cyabaye umumararungu aririmbye ngo butaka butaka kuki unywereye amazi? Twasomye ngo hahandi amazi yacengeye harongera hararigita. Umumararungu avuza induru. Noneho dukomeze dusome. Abonye umumararungu akomeza kuhatunga urutoki, agira amatsiko arahegera. Hanyuma afata ikibando yari yitwaje agishinga aharigise. Muri ako kanya, ikibando nacyo gitangira kurigita. Ubwo umusaza nawe arumirwa, agira ubwoba, ashikuza cya kibando. Ako kanya hahandi hari harigise, havumbuka amazi ashyushye cyane atogota. Umumararungu n'umusaza barumirwa. Bavugiriza induru icyarimwe. Abantu benshi barahurura. Abantu babonye ukuntu ya mazi ava mu butaka atogota, birabatangaza cyane. Ngaho subiza. Kubera iki abantu batangaye cyane? Twabonye ko babonye ukuntu ya mazi ava mu butaka atogota bikabatangaza cyane. Noneho dukomeze dusome. Kuva ubwo bayita amashyuza. Umumararungu akajya akunda kuyavoma akayiyuhagira. Abatuye muri ako gace babimenye, nabo bakajya baza kuyogamo. Abakecuru n'abasaza bakavuga ko iyo bayoze bamererwa neza. Inkuru y'amashyuza iramamara. Abantu bakaza kuyoga bavuga ko abavura amavunane. Si jye wahera, hahera umugani. Ngaho subiza. Kubera iki abantu bazaga koga mu mashyuza? Twabonye ko bazaga kuyoga bavuga ko abavura amavunane. Urakoze cyane gusubiza ibibazo nakubajije. Noneho ngiye kukubwira icyo ukora. Bwira uwo mubana uko inkuru yatangiye, uko byagenze igeze hagati, n'uko yarangiye. Wakoze cyane gusoma agatabo, kandi ujye usoma buri munsi. Uri umwana mwiza.